ntabwo Yesu akennye abakinnyi ndetse n'ubutumwa afite nubwo yuko ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Imana yantumye kubabwira ko abantu bose bashaka gukoreshwa n'Imana uza mu kazi. Ndetse Imana ikennye abakozi. Ikennye abakozi b'abakinnyi. Ikennye abakozi b'abakinnyi bayikinira bayinjiriza ibitego. Ubu ngubu Yesu agwije abafana benshi ariko abakinnyi arababuze. Bw'Imana no mu bwa Satani. Ubu ni itandukaniro rya riri. Itandukaniro ry'ubwami bw'isi bw'Imana n'ubwa Satani. Nuko ubwa Satani buri kugenda bwaguka hano mu isi bufite isoko. Byageze ku rwego n'ubwami bw'Imana bugira ku rwego busa nk'aho buri kwishushanya. Ababwitirirwa byageze ku rwego bisa nk'aho wagira ngo Satani niwe wapfiriye itorero kuko Satani amaze kugira imbaraga. Dore ikintu Imana yampishije kuri iki kintu. Ndashaka gufasha abantu bazingwa n'ibyaha baremera ko ngo ni ingeso yanjye, akemera kwemera ko ibi Imana izi ko ari intege nkeya zanjye, gusambana ni intege nkeya zanjye, kubeshya ni intege nkeya zanjye, byarananiye. Mbese bakajya ku rwego wumva yuko mbese kukihana ntabwo wakwirirwa icyaha kuko Imana izi yuko byakunaniye. Reka ngusuze neza nshuti muvandimwe, wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu, nawe uzakurikira iki kiganiro ku macano agiye atandukanye uzakibonaho. Imana y'amahoro iguhe umugisha, kandi aho ugisanze kora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe umunsi ku munsi. Kuri kamera ndi kumwe na Evangeliste Didier, ni umukozi w'Imana, ni inshuti yanjye, yaje kunsura, nanjye nzajya kumusura mu minsi iri imbere kugira ngo dukomeze tunoze wa mugano uvuga ngo ifuni bagara ubushuti na karenge. Hanyuma rero kimwe mu biduhuza nuko twese turi abavuga ubutumwa bwa Yesu Kristo. Iyo twahuye dukora umurimo w'Imana hakiri ku munwa utari bwira. Niyo mpamvu twicaye hano kuri kamera ngo tuganire. Didi, waramutse neza? Naramutse neza, ndashima umwami Yesu. Yesu ahimbazwe. Amen. Urakomeye kabisa. Ndashima umwami. Klima yacu ubonye ukuntu iryoshye, ikirere gisa neza. Yeah. Kigali uri kuhabona ute? Harakeye nk'isuku nk'ibisanzwe irazwe. Yego. Yes. Akubona nka difference iri hagati ya Kigali na Kampala ari nk'iyihe? Difference ya mbere ikomeye ni uko imihanda yanyu ifite biragoye guhura n'ivumbi. Yego. Maze iminsi nkoresha ingendo za moto hano mbona ahantu hari umuhanda w'igitaka biragoye kuhabona. Yego. Kandi Kampala ho usanga hari imihanda y'itaka mu mujyi. No bice bimwe. Yego. Yes, hari imihanda ikiri gukorwa ariko hano wagira ngo yose mwarayirangije. Mpereye aho ngaho ubwo najya ngo twinjiye mu kiganiro kugira ngo n'abantu bisantemo dusuje inshuti zacu nyinshi zigiye zitandukanye abari mu Rwanda no hanze yarwo. Imana ya mahoro ikomeze ibarindishe ibambe ryawe. Didi, twinjire no mu bindi bihugu, mu bwami bw'Imana no mu bwa Satani. Ubu ni itandukaniro rya riri. Itandukaniro ry'ubwami bw'isi bw'Imana n'ubwa Satani. Nuko ubwa Satani buri kugenda bwaguka hano mu isi bufite isoko. Byageze ku rwego n'ubwami bw'Imana bugira ku rwego busa nk'aho buri kwishushanya. Ababwitirirwa byageze ku rwego bisa nk'aho wagira ngo Yesu Satani niwe wapfiriye itorero kuko Satani amaze kugira imbaraga. Yes. Mu itorero ryitirirwa Kristo. Ku buryo urebye amatorero menshi yitwa yuko ari amakanisa menshi akomeye, ujya gusanga Satani ari gukoreramo kuruta uko ameze nk'uwaripfiriye. Wagira ngo ni Satani wapfiriye iri torero kubera ko usanga ariwe ufite imbaraga muri ryo. Agwijemo abakinnyi bamukinira neza nubwo Yesu amurusha abafana. Reka bino bintu bisubiremo. Yego. Yesu Kristo afite abafana benshi kuruta Satani muri iyi si. Kubera ko n'abasataniste bamwe bafana Yesu baramuhamya. Sinzi niba wigeze wumva indirimbo ivuga ngo iyo Yesu avuze yego ntavuga hoya ya Beyonce. Ya Beyonce. Uriya ni umusataniste ukomeye, afite n'urusengero muri Amerika, ni umugira sataniste ukomeye. Ariko uzajya gusanga yararimbye indirimbo ya gospel ngo iyo Yesu avuze yego ntavuga hoya, kubera icyatanze ngo Yesu Satani avuze yego. Nuko uriya n'abafana Yesu ariko agakinira Satani. Agakinira Satani. Rero ntabwo Yesu akennye abakinnyi ndetse n'ubutumwa afite nubwo yuko ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Imana yantumye kubabwira ko abantu bose bashaka gukoreshwa n'Imana uza mu kazi. Ndetse Imana ikennye abakozi. Ikennye abakozi b'abakinnyi. Ikennye abakozi b'abakinnyi bayikinira bayinjiriza ibitego. Ubu ngubu Yesu agwije abafana benshi ariko abakinnyi arababuze.
abakamukiniye neza ahubwo afite abakinnyi babivanga bafite za red card nyinshi zabasuye mu kibuga basigara bitiriwe ko ari abakristo ariko ari abafana gusa batakimukinira hari bafite za yellow card nyinshi ahubwo ngo bitunga hari ukuntu nabonye mu isi yacu y'umupira yombuze le monde football hari ukuntu umukinnyi aba ari mu kibuga gakina agakoramo ama mistake bakamuha red card bakavuga ati ntago tugushaka ko icara no kuri bando tushe zamuka hejuru mu bafana hejuru nani magambo nta mategeka hana bafana n'ubwo umufana yarwana agakubita umuntu nta red card nta yellow card cyangwa red card carte rouge cyangwa carte jaune bisobanura ngo fair attention witonde ntago twebwe tura nani magambo abakinnyi bose ni abafana ariko abafana bose si abakinnyi abanyempano bose bakwitwa abakozi yego ariko abanyempano bose siko ari abakozi minima cye bakwitwa abakozi ariko si abakozi kuko hari abakoreshwa n'Imana hari n'abakorana n'Imana ngo nta mategeka hano abafana n'ubwo umufana yarwana agakubita umuntu nta red card nta yellow card cyangwa red card carte rouge cyangwa carte jaune bisobanura ngo fair attention witonde ntago twebwe tura umwana magambo abakinnyi bose ni abafana ariko abafana bose si abakinnyi abanyempano bose bakwitwa abakozi yego ariko abanyempano bose siko ari abakozi minima cye bakwitwa abakozi ariko si abakozi kuko hari abakoreshwa n'Imana hari n'abakorana n'Imana yego rero kuba Imana ivuga ngo ikeneye abakozi b'abasaruzi babasha kuyinjiriza mu bwami Yesu nukuri arabakenye yego satana amurusha amurusha abapagasi arabamurusha satani afite abakinnyi benshi kurusha Yesu tubyemere kuko Satani urebye abana bari kwinjiza muri gihunomu n'abari kurimbuka ku bwinshi abari kurimbukira mu nsengero n'abari kurimbukira no hanze y'insengero Satani ari kwinjiza afite abamukinira kuri telefone reka tugende tuba mukuri kuko bibiri iravanga kuri niko kuzatubatura yego ntago nabihamya ko bije uyu munsi no mu gihe cya Yesu birahari kuko hari amagambo Yesu yivugiye avanga ari inzira ebyiri inzira ifunganye n'inzira y'igihogere ntago rero ijambo Imana ivuze kuko Kristo ni Imana rigomba gusohoka bikabihame niyo mpamvu uyu munsi abakozi ba Satani ari benshi kurusha abakozi ba Kristo cyokoza biri wo contraire abafana kuri Kristo ni benshi kurusha abafana Satani yego sibyo ariko mu kijyanye n'akazi abasataniste ni benshi par rapport y'iki y'aba Kristo Miani magambo bwe ko Yesu arusha Satani abafana ariko Satani akarusha Yesu abakinnyi. Aba kandi abakinnyi nibo bangombwa kuko nibo bahembwa. Abafana bo bashobora no gusapotirwa urabona indaya yinjira mu rusengero bitewe nuko batabwirije ku byaha bakaba ngo ahubwo turashaka bitanga tubasabira umugisha uwo ari we wese waba ufite ukuntu yakwitanga indaya ikaba yagura n'ibyuma ikagaragaza mikorofone hari imaze gufana Yesu nubwo itayikinira uriya katamusha n'ubu badiyakore ngo niwe mukozi w'Imana donc hari aba yaje gufana ariko mu busanzwe ari umukinnyi wa Satani urumva ko rero hari ikintu abantu batajya bitaho kuba abantu bakoreshwa n'Imana cyangwa bakorera Imana ntibivuga yuko babanye n'Imana kuko Imana niba ibasha gukoresha abasazi ejo aho nanagiye kuvugira Imana nanagiye kubwiriza narababwiye muzagenzure niba Imana ikoresha abasazi muri iyi minsi n'abasinzi uzi yuko cyari ikimenyetso kigaragaza yuko ikennye abakozi kuko ni gute umusazi agenda imanika umwuka w'Imana akamuhangaho akajya kurabura abakozi b'Imana kuko hari umukozi w'Imana yaduha buhamya yuko yahanuriwe n'umusazi ariko aramaze iminsi ahanurirwa n'abahanuzi bazima ariko arabipinga ku rwego yumva atangiye kwitotomba noneho Imana icyo yakoze yaravuze ubwo noneho abazima utakibumva nawe wasaze reka nkoreshe umusazi mugenzi wawe ahari uramwumva umusazi niwe amurondoye aramubwira ngo bino ahita ajya ku murongo mihani magambo Imana ibona yuko wageze elema yo gusara ikoresha umusazi mugenzi wawe yego mihani magambo niko bimeze oya naha ku mbuga nkoranyambaga njya mbona ubwo mvugiye mu mwuka ntago ari mu mubiri abo twakwita abasazi mu bwami bw'Imana akenshi aribo bari gukebura abitwa ngo ni abakozi bo mu bwami bw'Imana ariko ubwo tumaze gushyiraho umucyo n'abafana ba Yesu bashobora no kuza mu buryo bwo gufana bavuga ati ikipe yacu twaguze dufite abakinnyi abana urumva umufana hari yajya yicara akavuga ngo ikipe ya ngo Man U yanjye ngo abakinnyi ngo twaguze ari ahantu ejo nagiye gukoresha kamera
umuntu wari uhari avuga ati niba hari umuntu uri kumbabaza nari teta n'abakinnyi twamuzaniye azi ko abakinnyi baza muri Arsenal ari wagize gute wabaguze uyu munsi rero abantu batwumve mu isi y'umwuka ntago abo twita abasaza ari bamwe batoragura amashashi hari n'umuntu tuzi ko ari umukinnyi wa Satani bizwi ariko ugasanga niwe waje ari gukebura abitwa ngo ni abakozi bo muki bo mu bwami bw'Imana iki ni ikintu gitangaje ikikwereka yuko Yesu agwije abakinnyi yego Satani hagiye asanga Yesu amurusha abafana ahita avuga ngo Yesu atari kugira ngo nkore neza reka nemere njye nkoresha imbaraga zanjye nzihereze n'abitirirwa Imana mbahereze ku mbaraga bajye bazikoresha babeshya abantu ariko bari bazikoreshe mu izina rya Yesu kuko barikoresheje mu izina rya Satani ntago akazi kajye kanyuramo rero izina rya Yesu kuko ryamamaye kandi ryamaze kwamamara reka nanjye Satani ngwiza abakozi banjye ariko bakorere mu izina rya Yesu iki cyatumye itorero risa nkaho wagira ngo ni Satani waripfiriye arikorera bo kuruta Kristo niyo mpamvu rero Imana ishaka yuko haba iki Imana ikennye abakozi babasha kuyifana ariko bakanayikinira sinzi hano abafana numva abafana ba esiporo bariyo siporo ngo bafitane imbaraga cyane barakazina barabagaragaza umutima w'ikipe bakunze yego icyo ni kwereka yuko Yesu Kristo ashaka bari genuine aba abafana ariko banamukinira atari kubera ko gufana reka mbishiraho ishusho igihe cyose ufite impano z'Imana muri wowe Imana yagukoresha ititaye kuba utanakijijwe nkuko Imana yayigeze ikoresha Yona Yona yari umuntu ufite umutima utababarira ariko iramutuma nk'umuhanuzi kandi yihanisha abandi abini nive barihanye reveye rwose raboneka ubyutse rero kuba wakwihanisha abantu ntibivuga yuko uri umuhatari ahubwo igikuru ubanye nayo ute iyo ngiyo yo witwa yukukoreye ndabahereza urugero ndashaka tugene muri ibi byanditswe ariko tunasenge ntacyo bitwa yari introduction turasenge hanyuma twinje muri ubutumwa butambutse neza tudatwaye iminota miremire tutabarambiye ninjire muri detail kuko ndumva hari ibintu byinshi shaka kumanura nani stop yes ndahita nguha rwose gahunda pe yes data mu izina rya Yesu haleluya wabanye natwe ukomeje kubana natwe ngaragaye kuri kamera zitandukanye hari zaburi shari ya da tv hari n'izindi zitandukanye mwami ndi imbere yazo nyemera ubu no butumwa uwiteka mwami wanje bw'imbuzi burabura ndetse ubugaragaza uburyo uwiteka ukeneye abagukinira ukeneye abakozi bari genuine abakozi babizerwa babasha gutandukanya n'ibyo nimoso mwami nibyo watumye nibyo washaje kuwiteka ntambutsa nyemerera buri wese uzumva buno butumwa zabusangize n'abandi ababwire yuko ngo buri wese Imana ishaka yuko yamukoresha ariko ashaka Imana ishaka gukoresha abiteguriye gukoreshwa nayo ariko bejejwe gukura Imana yari ishaka kuba nabi afite imitima yera rero duciye bugufi uwiteka ntabari nje ahubwo ukorere muri njyewe kandi uvugane n'ubwo kubwa byo bashatse kuvugira muri nje kuko wangize iti uvugiramo kandi ndibuka yuko umbwira yuko witeka wangize ngo umuyobora igihe cyose uzashaka kuvugira muri nje uzavugira muri nje nk'itiyo yawe haleluya ndasenze rero ngo witeka mwami wanje ongera uvugisha ubwoko bwa nk'uko wabishatse zasubire Kampala uwiteka amaze gutanga umusaruro kandi uzagenda uhagarura ubwami bwawe mu mitima y'abantu kuko wangize umuinjiniyeri wo kubaka ubwami bwawe ukubaka imitima ukubaka inzu z'ubwami bw'Imana ni imitima y'abantu nari kuzubaka iyi amazu asanzwe ari kunyerekeza mu cyerekezo cyo kubaka ubwami bwawe mu mitima y'abantu niwo muhamagaro naje rero witeka kubaka ndetse no gusenya ibyo Satani yagiye yubaka mu mitima y'abantu nyemerera Kristo Yesu nkoreshe nk'inyundo imenagura hanyuma usenye ibintu byose utigeze wubaka mu mitima y'abantu igiti cyose data wo mu ijuru atigeze atera nyemerera uwiteka mu izina rya Yesu Kristo kirandurwe nk'uko wabyivugiye muri Matayo 15 umurongo wa 13 ngo igiti cyose data wo mu ijuru atateye ni ngombwa yuko kirandurwa ndasenze mu izina rya Yesu Kristo umuntu wese uri kumva buno butumwa ndetse n'irisengesho abe umukandida cyangwa umuntu witegurira gukoreshwa nawe hanyuma ibintu byose uwiteka udashima kandi gukorana nabyo uwiteka ubirandure utugwizemo icyitwa mwami wanjye uwiteka characters cyangwa imyitwarire iduhamya yuko turi abawe koko tureke kukwitirirwa ariko utatuzi tureke kuba muri babandi uzihakana ngo ntiwigeze utumenya kandi twarakore mu izina ryawe turasenze mu izina rya Yesu ngo dukoreshe nk'ibikoresho bishimwa kandi byemewe dugukinire nk'abakinnyi kandi dufane ikipe yawe mu izina rya Kristo Yesu amen amen ya yego murakoze kunyakira Robert uhagarariye amacano asigaye ari imbere abandi nubwo baceceka ariko ni wihagarariye yego ni byiza yuko
uba ibiravuga ngo muvugira batabasha kwivugira ndibuka ikigaro twabanje gukorana kuri Yada TV cyakoze amateka abantu benshi bagiye bacyumva barakimbye ngo cya topic advice uburyo wagiyumbarizamo ibibazo nibyo wabarije abandi abantu benshi bagiye bacyumva bahise ngo bavuga kabisa hano muratwubatse mudukuye mu rujijo kiriya kiganiro cyatumye nongera kuzifuza kuzakorana nawe ibindi biganiro birutaho kora yuko wabarije abandi kandi twinjira muri topic kabisa ntagiye ku ruhande none naha ngaha uremerewe kumbarizamo ubarizamo nabandi abatari bubashe tahura iyi mvugo none tugiye gusoma mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo habumve insangamasiko y'ubuhanuzi Timoteyo wa kabiri urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kabiri dore ku murongo wa 19 kugeza kuri 21 Kristo Yesu nashimwe ngiye kuhisomera ntacyo bitwaye urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kabiri umurongo wa 19 kugeza kuri 21 umutwa w'ijambo ndawita ngo twitegurire gukoreshwa n'Imana hanyuma abashaka gukoreshwa n'Imana Imana ishaka gukoresha abantu bameze nk'izahabu cyangwa ifeza nibo bantu bazababaye ibikoresho by'icyoro byerejwe gukoreshwa imirimo myiza yose hakaba n'ibikoresho by'isoni nke ari ibibumba cyangwa ibiti ibingibi ni ibikoresho Imana itiyubahishirizamo ni ibikoresho nk'uko wabona ugoze toilet paper cyangwa papier de toilette amazi yo muri toilette akora isuku muri toilette ariko nago wayazana ku meza y'abagiye gukara bagiye kurya toilet paper ntago wayikoresha ku meza bagiye kurya ahubwo uzana serviette cyangwa ubu serviette buriya bukora n'ubukoresho bw'icyo bukora ku meza ahantu hasuku rero ahantu hari isuku rero ahantu uzajya gusanga hari ibikoresho biteye isoni Imana ishobora kubakoresha nk'abikoresho bitoya isoni ariko itabirata mu bantu yakoresha bicyubahiro rero tujye kubisobanukirwa twumva iki Imana ivuga yuko ikeneye abakozi kuko bisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake rero Imana ishaka abasaruzi bayinjiriza si babanda ahubwo babuza abandi gusarurwa mu izina rya Yesu hanyuma reka twumva iki Imana ivugana natwe mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo kabiri mu rwa 19 kugeza kuri 21 haravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azi abe ijambo Uwiteka azi abe bivuga yuko abitirirwa yuko arabe si bose yuko arabe ahubwo abe bazwi bajye gusobanura bari buko bitwara ngo Uwiteka azi abe urufatiro rw'Imana ruracyahagaze nubwo Satani agaragara nkaho ari gukora mu itorero rya Kristo yabaririwe kuri Kristo Satani akaba nkaho agwijemo abakinnyi Yesu akaba abuze abakinnyi akaba ahubwo agwije abafana ntibivuga yuko urufatiro rw'Imana rwakuweho hano twongeye kwibutswa yuko ngo urufatiro rw'Imana baravuze ijambo ngo nyamara none magambo niwo kuvuga umuntu uvuga ngo nyamara ni ukuvuga yuko hari iyindi shusho urufatiro rwa Kristo rwatangiye kugaragaramo bisa nkaho rubuze isu none umwanditsi ariwe Pawulo yandikiye Timoteyo urwandiko rwa kabiri abwira Timoteyo amubwira ngo nyamara nubwo urufatiro rw'Imana rusanga rwabuze ishusho mu mboni z'abantu rwabuze ishusho nyamara ruracyahagaze akomeza arababwira ngo kandi rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azi abe bajya gusobanura abe abari bo ngo kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye n'aya magambo yanditswe ku rufatiro rw'Imana ruhamya yuko Uwiteka azi abe hanyuma abe abari bo barabasobanuye abari bo ngo ni umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka mu yandi magambo ijambo kuvuga izina ry'Uwiteka uri gufana arasabwa no kuba umukinnyi no kuva mu bidatunganye ni ibintu bibiri umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka abari gufana Yesu abari gufana Uwiteka ko Kristo Yesu ni Uwiteka ave mu bidatunganye niko kumukinira mani magambo harabavu muvuga nuko baangaje mu gufana kabisa ariko kuva mu bidatunganye kugira ngo winjire mu nuzi mu bakinnyi baguhe urwambariro baguhe imyenda baguhe nimero nuko uva mu bidatunganye yes none Yesu ahita avuga yuko hari abamukinira abahereza amashusho atandukanye ngo mu nzu y'inyumba tuvuga hano mu nzu y'Imana ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa bivuga yuko iby'izahabu n'iby'ifeza iyo wumva ijambo izahabu cyangwa ifeza ni ibintu by'agaciro ngo kandi bimwe babikoresha umvira ijambo mu nzu y'inyumba tugeze ku murongo wa 20 ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba hano bajya gusobanura yuko ibingibi bari kuvuga ni abantu
hari abantu bari mu ishusho y'izahabu n'ifeza hano bari mu ishusho y'ibiti n'ibumba none bajya gusobanura yuko biro byose ni ibikoresho bano bose ni abafana bano bose basa nk'abakinnyi ariko hano Yesu ajya gutandukanya none abashaka ko bamukinira abashaka kuyandikisha nuko abantu mushaka kujya muri equipe ya Kristo nationale ya kri ya y'ubwami bw'Imana kabisa harimo rokritoma muri equipe nationale Yesu dore ibyo ari gusa ari kondisi Yes sibyo kuba ufite amakuru ku mupira kubuzi kuyavuga ari umuhungu nkunda witwa Rigani abakuri ya RBA azi gutomora ibintu by'umupira ukumva bitomoye neza ariko kuba ubizi kubivuga si igisobanuro cy'uko ushobora kujya muri ekipe ugatsinda ugahamya ikindi n'abantu bakora komantere ku mipira ushobora gusanga ariko ngo uriya mukinnyi ko akinnye nabi hariya yari gukora bino kandi uwo mushize mu kibuga ntiyakabikoze bishatse kuvuga yuko it is easier said than done biroroshe kubivuga kutakubisha mu bikorwa ubundi Yesu icyo akeneye ashaka ababishira mu bikorwa bamukinira ntagakeneye abavuga kuko abamufana nabo arabakeneye kuko ravuze ngo hari abasha kumwihakana naza gushaka niba ufite hafi bibiliya hafi ndi gusoma hano ariko hari igihe turaba twifashisha nawe nanjye ndasoma nta kibazo ndashaka kureba icyanditswe tugiye gusoma hano kishaka kukwereka ishusho Kristo Yesu yashatse kugaragaza kubakinnyi bye kuko aravuze ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka uwo ari we wese mani magambo uwo ari we wese yafana Kristo yavuga izina ry'Uwiteka ariko niba Kristo azi abe abavuga n'abafana n'abafana barenze kuba abafana babakinnyi ngo barasabwa kuva mu bidatunganye none wari wumva abafana babahereza amabwiriza akwere cyo abakinnyi ari bo basabwa kuva mu bidatunganye ubwo ngo niba batava mu bidatunganye barakurwa mu bakinnyi bashirwe mu bafana ubwo abafana nta mategeko bakurikirana nubona umukozi w'Imana wese uvugira Imana ugasanga koza amanyanga Imana ntimucyashye uyu ngwi mubara nk'umufana ntimubara nk'umukinnyi ab'Imana icyaha ibiri kubabwira ngo ngo wa ecarte jaune ubutaha niwongera nza kuzaba red card kuko si jambo imwe n'amagambo nubona Imana iri kugucyaha buryo ugushima Imana ikubara mu bakinnyi ikubara mubayo none dusomere urwandiko rw'abaheburayo igice cya 12 umurongo wa gatandatu Hebrews 12 gatandatu abaheburayo kandi rukengereyo none umurongo wa mbere n'uwa kabiri utwereka uburyo umukinnyi agisabwa abaheburayo 12 yera ku murongo wa mbere n'uwa kabiri ntacyo bitwaye umutwe w'amagambo uravuze ngo kwihangana ibitugerageza dukurikije icyitegererezo cya Kristo none amagambo Kristo niwe coach niwe coach arashaka yuko dukina nkawe mbese arashaka ko tumera nkawe hadusomere twumve nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo abahamya ni abatubanjirije gukirira Yesu basigara bari mu bafana n'abarangije mission bari retired ba Daniel batubanjije mwa kino kibuga abari legend niko babita muri football abahamya bariya rero babatureba barebera uko ikibuga turi gukiriramo cya Kristo uko tugikiniramo kuko bakitubanje bo basigabo bari gudufana bareba uburyo tugikiniramo neza ibitego batase ndi twatsinda Imana igumu gishiri kuvuga ngenda yishurirwa muri abantu batagira ngo mu mukino mu gice cya Kristo Kristo nawe afite abafana yes afite abafana badufana iyo turi gukinira nyine maze regamatwa abafana badufana batandukanye n'abafana ba Satani n'abatubanjirije uwacu yigeze kuririmba indirimbo imwe aravuga ngo bamwe murabo banyamahirwe babacibihanga abandi barundwa amabuye babateka mu mavuta babonaga irembo riri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza bari hafi donc mu bwami bw'Imana mutajya ngo ntihari abafana barahari bamwe bapfuye bizeye bamwe barindiriye ibyizera babireba hakurya n'amaso yabo abo nibo icyo gicucu cy'abahamya badukikije bari ngo kuvuga ngo twebwe turabafana nimukirira neza Yesu tubari inyuma turabashigikiye nimushaka mukoresha amatekinike twakoresheje mwihangane donc twinjirize Yesu njyewe njye nitwa Stephen no bantera amabuye nararamye ndeba hejuru siko n'ubutangiye kunyara mu mwuka none se ntuzi ko Daniel yabanje kuvuga kugira ngo atwereke amakamba n'amabarondoro tuzagenda twambara yego yabivuze muri Daniel igice cya 12 umurongo wa gatatu aravuga ngo ngo mu bihe ngo ibihe by'imeruka mbere yuko byinjira batubyinjiramo yaravuze ngo
abahi ngo abanyabwenge baza ubwenge buzagwira atangwa kandi abanyabwenge muri cyo gihe bubaha Imana kuko ariko kubaha Imana nibwo bwenge kandi kubaha Imana ni ukwanga ibyaha abangwa bahinduye benshi gukiranuka atangwa bonga bazaka nkizo none ngo abahinduriye benshi kugukiranuka nimo ngo abinjirije Yesu abinjirije Yesu abakinye muri abakinye neza bakamwinjiriza ibitego kuko igitego cy'ambere ukwiye kwinjiza nuko uzana ubugingo Kuko umuntu kuva muri gihono mu bwerekeza muri ukavuga ati injira kama agent winjiriza Kristo hariyo ba wakinye neza iyo uzanye batatu ni hatrick mbese meze nka barondo ruba winjije iyo hari umuntu wihanya akava mu byaha biturutse kuri wowe umwe wigishije abantu bose bihanyira kuri ya da TV burya baguhesha mapeti baguhesha amarondoro amarondo cyangwa lanka cyangwa se gordon boot hari umuntu ushobora kubwiriza nk'iki kigano turi gukora yacyumva yakizwa bitewe nuko isi y'umwijima ize yari umukinnyi wabo tumuro Kristo ijuru rikavuga ati kweri kweri sha naho ngaho rero ruzingiye Daniel aravuga ngo abahinduriye benshi kugukiranuka yego abangaba ntago baba abastari ku isi gusa bazaba abastari no mu bwami bw'Imana inyenyeri bisobanura star ngo ngo those who turned the many righteousness yes. will shine like the stars. Forever ngo bahindura benshi kugukiranuka bazaka inyenyeri iteka ryose ijambo kuba unyenyeri ni ukumurika kandi ntago mu mucyo imurika mu mwijima rero turasabwa kumurika nk'inyenyeri ya Kristo tukagaragaza wa mucyo wa Kristo ko yaje ari umucyo w'isabano bakunda umwijima twebwe duhara noneho kumurikira bari mu mwijima tuberekeza mu mucyo ibi kubikora ibi ngi rero ubu mustari ku isi ariko wa Kristo si wa Satani ndetse no mwijuru kazaba umustari ariko nanone n'isi birashoboka kutaba n'umustari yes birashoboka kuko biranagoye kuko isi turi mu bihe by'abanyamahanga kugira ngo izakugire umustari wo mu bwami bw'Imana biragoye ariko mu bwami bw'Imana bahinduye benshi gukiranuka bazahitinga kwaka ni ugutwika kadukoresha imvugo zabo kugira ngo babishyikire neza wavuze uti ujye umfasha kugira ngo abantu babishyikire nibi uyu munsi abahitinzi bitwa ngo baratwika bibiri bivuze neza bavuze ngo nabo bazaka nabo bazatwika hazashya mbega muri za mvugo zanyu mani magambo hari kitwa makamba none twebwe turasabwa ariko kuba tubifitemo intego guhindura benshi ko gukiranuka nago tubahindura mu magambo imyitwarire yacu bwacu ubuzima kwiye gusa nibyo tuvuga kugira ngo twikizanye n'abatwumva haleluya amagambo y'abasomere bumva kugira abantu bumva ikiguzi bisa kuko duha ariko ndafashijwe we nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose urumva yuko mu gihe utabyiyambuye ntago uzashobora kurushanwa mu muri iki muri ikipe ya Yesu yego ngo ubwo dukikijwe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambure ibituremerera byose aha ni cyaki basha kutwizingiraho vuba aho ni uruzingiye urumva yuko ikiguzi Yesu yatubwiye ngo abe Murwanduko rwa mbere rwa kabiri rwa Timoteo 2:19 ngo urufatiro rw'Imana ruracya hagaze rwanditseho ijambo ngo uwiteka azi abe Yesu Kristo avuga abaribo ngo ava hamwe yuko ari abanje dore ikiguzi basabwa barasabwa kuva mu bidatunganye donc technique de ma kwiyambura donc imyitozo amacenga nibindi icyambere ni ukwihanganira ibibagerageza kabiri kwiyambura ibyaha bibingizingiraho vuba ibituremerera byose ndetse n'ibyaha bitwizingiraho vuba biyandi magambo rwako gukinira Kristo ntago wemerewe gukora ibyaha gukinira Kristo bigusaba kwiyambura ibyaha byose bikuremerera kandi Yesu yatanze invitation kuri aba bantu basabwa kwiyambura ibaremerera byose nibyo bibizingiraho vuba ngo ni ukugira ngo babashe kurushanwa none Yesu yigeze atanga ijambo rikomeye riri muri Mateo 11:28 ariko ngo muze mwese abarushye n'abaremerewe ndabaruhura urumva ko Kristo Yesu rero ni utanga imbaraga zituruhura ibituremerera n'ibiturushya ibyaha amaganya biriya byose bibasha gutuma tudakirira neza Yesu niyo mpamvu rero dusabwa kwiyambura ibituremerera ariko Kristo aduha invitation ngo we ni udushoboza ni nawe uturuhura nta muntu hano ku isi
ubirashoboka yuko umuntu ashobora kuza rushye kandi aremerewe ukaba wamuhembura Robert akaba rumwe ariko ushobora gukoresha imvugo Kristo yakoresheje ngo mwese abarushye n'abaremerewe n'abavuga ngo amahanga yose nubwo yazarushye akindi aremerewe nge Yesu Kristo nitari kubaruhura iyi mvugo ni imvugo y'ubumana nta muntu kwisi na Bill Gates mu butunzi afite na Elon Musk ngo abateranye ntago bahembura batubwira barumva nibakuru Yes. Nta muntu ku isi wakoresha expression. Iyo ni ngo abaruse mwese. Abaremerewe. N'abaremerewe mwese musa. Hari n'ijambo nasomye avuga ngo yaje ngo guhumura impumyi. Gukiza ibisenzegeri. Donc nabandi bose bafite amakuba abaremere. Urumva ko hakitwa kure kuruha no kuremererwa. Hari abaruhijwe n'ibyaha. Hari abaruhijwe n'amakuba. Hari abaruhijwe n'ibyago uburwayi. Mbese ibintu bitandukanye. Yesu bukukuruhura rero we. Abasha kuruhura ibyo abarwayi abaganga mbese iby'ubundi abisi badashobora ikitwa imiruho yose Yesu avuze ngo uw'umwuka n'umubiri we abasha kukuruhura umusanze nago byikora yarabahamagaye ngo abarushye mwese mbese ni amahitamo hari abarushye ariko badashaka ni invitation komeza twumvaho mbo ngo twiyambure ibituremerera ibituremerera urikumva byose dusiganirwaho dutegekwa hari jambo ushaka gusobanura kuri iryo jambo ngo n'icyaki twizingiraho vuba reka ngisobanure icyaki kwizingiraho vuba ikunda kuba point of contact iki kintu satana kimenya kubi kurusha wewe none ikintu satana dukubitisha inshuro nyinshi rimwe nawe abantu bakabimbata z'ibyaha ni ukutamenya ikimwizingiraho vuba hari umuntu uzajya gusanga uburakari bumwizingiraho vuba nubwo aba ari umukozi barakandi ashaka gukiranuka ariko waba utamwubasha cyangwa waba umubwiye nabi uburakari kabere kazamuka icyaki mwizingiraho vuba kikagaragara akaba yagaragaza ubupagani akahita agaragaza yuko ari uwa kamere kandi ari uw'umwuka rero uyu nguyu abasha kwibuza gukira neza Yesu niyo mpamvu ari kumubwira ngo icyaha kikwizingiraho vuba ukwiye kucyitaho mu kucyitaho rero ni gute kuko kwirinda biruta kwivuza wirinda impamvu ituma icyo cyaha kibasha kubona inzira kinyuramo ubushize nakoresheje ubutumwa kuri gusenga every day ntambutse ubutumwa mvuga ngo ni gute wabaturwa kuva mu cyaha cyose cyakugize imbata ntanga urugero rwa robine ndetse ntanga urugero kuri imana yampaye icyaha cyari nari mfite ikibazo ni iki narebye pornography nyuma yaje kubyara kitwa kwikinisha kuri njye none mbwira imana ngo ni gute nabaturwa narasenze amasengesho ashoboka ashibyo bikongera bikambaho none imana igiye kure bisanga mfite inyota nizara byo haleluya nkuko Mateyo 5:6 havuga ariko kuko birivuga ngo barahirwa bene nkabo kuko nibo bazahazwa none Imana ibona yuko mfite inyota nizara byo gukiranuka ntashaka kubabuza bwo kwishura nshaka gukiranuka nkinire Kristo ikimboha niyambura ikinemera cyose cyatuma ntarushanwa neza none Satani kuko ashaka yuko agukubitira mu kutamenya kuko Yesu yavuze ngo muzamenya ukuri ukuri nako kuzababatura ubwo kutamenya ukuri usigara mu bubata none dore ukuri Imana yampishuriye nuko ngo kuko muri Yohana 8:31 na 1:32 uko Abayuda bemeye Kristo yarababwiye ngo muzabigishwa banjye nyakuri nimuguma mu ijambo ryanjye hanyuma ngo kuko muzamenya ukuri ukuri nako kuzababatura noneho uzajya gusanga Kristo Yesu ijya bisobanuye iri jambo uzajya gusanga yarimo agaragaza yuko baravuga ngo ntabwo twe tuba imbata icyo aricyo cyose arambwira ngo umuntu wese ukora icyaba ari imbata y'icyaha no dore ikintu Imana yampishije kuri iki kintu ndashaka gufasha abantu bazingwa n'ibyaha baremera ko ngo ngiye ni ingeso yanjye akemera kwemera ko ibi Imana izi ko ari intege nk'iya zanjye gusambana ni intege nk'iya zanjye kubeshya intege nk'iya zanjye byarananiye mbese bakajya ku rwego wumva yuko mbese kukihana ntabwo wakwirirwa icyaha kuko Imana izi yuko byakunaniye iyo ugeze kuri urwo rwego rero Satani abamaze kugutsinda ahita kubara mubi kora yuko ntugishaka kwiyambura ikikurema n'ikikwizengeraho vuba ntago kikitayeho rero Satani ni ryaramenya yuko agutsinze ni igihe inyota n'inzara byo gukiranuka amaze kubikamura muri wowe azi yuko ntaguhazwa kugihari ibyiringiro byo guhazwa bifitwe nabo ngabo bagifite inzara n'inyota byo gukiranuka nibo bazahazwa bazahazwa nande n'uwo Kristo Yesu ari we gukiranuka kwacu none mugihe rero ugifite icya kikwizengeraho vuba icyo ngicyo gikuna kuba point of contact itumusigara kuba urimbata y'ibindi byaha kuko ngo myambura ibaremye
bituremerera byose nicyakirusho kubizingiraho vuba kwese batubira kuyambura ibituremerera byose nuko bino bituremerera byose ntambaraga byakagize tubashije kwiyambura ikitwizingiraho vuba kuko ikitwizingiraho vuba nicyo kidutanga mu bituremerera bindi yo none hano rero kugira ngo ubohoke dore kiri imana yamishuri yarambiye ngo do dore impamvu dore ukuru kuye kumenya Didier imana iranyibwira ambwira ngo wa robine yifunguye yifunguye robine amazi arameneka nubwo abufite imbaraga wari waragerageza gushiraho ikiganza robine ifunguye urebe pressure imbaraga amazi akoresha yuko utabasha kuyatangira wafunguye robine kuko ari cyakurusha imbaraga nuko ara yuko robine irafunguye none rero hari igihe urwana guhora ukoropa amazi uwi utamenya yuko igituma amazi ari kumeneka ni robine ifunguye none wose aso kita gukoropa amazi ni kwa kwatura icyaha ejo ukagisura ngo urucyatura bose mako ndambiwe gukoropa none akakubwira se wabuze igituma usigara uho rukoropa ikintu kimwe utakireka kikwizingira vuba dore ikibazo ni robine ifunguye n'ufunga robine ntago uzongera guho rukoropa buri kanya ubwo ngubwo kumenya ukuri ni ukumenya impamvu ituma robine imena amazi mane magambo igituma ubimbata yo guhora watura icyaha kimwe ni ukutamenya impamvu icyo cyaha ugikora rero numenya ukuri ni ukumenya impamvu y'igituma uhora ubeshya ni ukumenya impamvu y'igituma uhora usambana ni ukumenya impamvu y'igituma uhora wikinisha kuko ari benshi baboshywe n'icyo cyaha kandi kubohoka kwabo birashoboka yuko bari barasabye imana bazahura niba ubutumwa bavuga ngo ntago twari tuzi igituma tuboho njyewe icyari kimboshe impamvu ni uko nahaye umwanya kuri pornography mu kuri pornography bigatuma nanirwa kwifata kanagiye kwikinisha imana irambwira ngo nureka kuri pornography ntago uzongera kwikinisha ukuri niko kuboka kwawe igihe nabiretse sinongeye kwikinisha bishatse kuvuga iki rero nongeye kureba pornography y'iminota itanu naba mpaye satani umwanya ikinyizingiro vuba naba nongeye kukihayereza umwanya kubera ko namenye ukuri kw'icyatuma mbatwa no kwikinisha no gukora ibindi byaha icyafungura n'ibindi byaha byose niba rero kuri pornography ari point of contact point de contact ibasha gutuma mbimbata y'ibindi byaha byose birasabwa yuko rero menya impamvu ituma mbiyimbata iyi mpamvu rero yikuyeho niko kubohoka kwawe umuntu wese wabashwe no kubeshya abanze yigenzura arebe ikimutera kubeshya impamvu ituma beshya iyi mpamvu nuyirandura nicyo Yesu yasobanuye muri Mato 15:13 ngo igiti cyose datombwije atateye gikwiye kurandurwa iri jambo rero iyo uranduye igiti ntago cyakongera kumera ariko iyo ugitemye utaranduye imizi yacyo kizongera gishibuke bishatse kuvuga iki rero imana ishaka yuko twiyambura ibituremerera byose ariko cyane cyane icyakibasha kutwizingiraho vuba nicyo gituma ibindi byose bisa nk'ibiremereye imana imagambo kwikinisha ntibyakabaye kubireka ari ibintu byoroshye tubaye mu buzima bwo kutamenya impamvu none uzajya gusanga hari abagore bikinisha abagabo ari ikinisha abantu benshi bageze ku rwego bamwe none bamwe bakoresha n'imashini zibakoresha dore rero ni masike akoresha n'imashini z'abaropa zibasha gutuma abantu bababuza bw'ubusambanyi mbese bigira ku rwego rw'ubusambanyi bwateye iyindi ntera abantu bagishaka kuva mu byaha ahubwo abantu bishibe kuba mu buzima bw'ibyaha rero bano bantu Kristo ari kubahamagara ngo mwiyambure kwiyambura arashaka yuko mwebwe mutera intambwe abaruhura ubundi ubwiye Yesu Kristo yuko urushye urambiwe ubundi ugaca bugufi aguhera ubuntu kuko arwanya abibone gusa abicisha bugufi akabahera iki ubuntu bisobanuye kuri ijambo ngo icyaha kikwizingiraho vuba ni icyaha cyose kiba icyaha cyose kugira ngo kirandure kibasha kukwizingiraho vuba igituba kikwizingiraho vuba ni ukutamenya impamvu ikibyara kubera yuko Yakobo yaravuze ngo nimukora nimwosha gukora icyaha muzavuge ngo Imana niyiboheje aho umuntu wese akurwa n'irari rye irari rikabyara icyaha ubwo ngubwo ikigutera kurara ikirari cyo kuye kurandura kugira ngo irari ritabyara icyaha wakuramo n'inda y'icyaha no gutemera gukuramo inda ariko inda y'icyaha me kuyirandura ukayikuramo gute rero ni cyagihe uwanze yuko icyaha gikorwa kandi ukumva hari ukuntu wagize irari ryacyo none iyo wanze kugisha mu bikorwa ubukuyemo inda yacyo kuko icyaha ni ryari kivuka ntikivukira mu bitekerezo ahubwo ibitekerezo bigihereza umutima kivukira mu mutima iki cyatumye Mato 5:28
hari amagambo Yesu avuze ngo nureba umugore wundi ukamwifuza uzamaze gusambana nawe mu mutima wawe. Kubera iki yatavuze ngo uzamaze gusambana nawe mu bitekerezo? Nuko mu gihe ukiri kubitekerezaho umutima utarabyakira uracyabasha kurwara uru rugamba rwo kwanga iki cyayo uko gihabwa umwanya mu mutima. Ibyaha rero kamera yacu ifite icyicaro mu mutima, kuko Yesu avuze ngo ibihumanya umuntu si ibyo ariye, ahubwo ibiva mu muntu, kuko biva mu mutima we. Umutima w'umuntu wavu ubusambanyi, ubuhehesi, ishari, akugambanirana, urwango, ibyo byose ngo biva mu mutima w'umuntu bikamuhumanya. Niba Yesu asobanuye biri muri Mariko 7 uhere ku murongo wa 14 ukamanuka hasi, Yesu ubwo asobanuye ntacyo bitwaye wahasoma ibyo bintu ko bifite icyicaro mu mutima. Noneho Kristo Yesu niyo mpamvu abashakana b'icyicaro mu mutima ngo hanyuma arandure, arandure urwango, arandure ubusambanyi, arandure ubuhehesi, biriya byaha byose abashaka kubirandura. Niyo mpamvu Kristo abashaka umutima w'umuntu nk'icyicaro. Kuko ntibyicara mu mutwe. None iyo utekereje nabi uracyabasha kwanga ibyo watekereje ntubiha umutima. Kuko Imana ibibara yuko wakoze icyari uko umutima wamaze kwemeranya n'ibyo watekereje. Urugero, Yesu avuga ngo urebye umugore wundi akamwifuza azamaze gusambana mu mutima we. Nanjye nkabaza, ibitekerezo biba byifuza cyangwa ni umutima wifuza? Bane magambo, ibitekerezo bihabwa umutima, umutima ukagira amarangamutima. Amarangamutima ni icyitwa feelings. Noneho amarangamutima harimo icyitwa urukundo, uburakari, kwishima, kubabara, kwirinda, biriya byose biri mu marangamutima. Noneho amarangamutwe ni iki? Ni ibitekerezo. Amarangamutwe ni ibitekerezo. Umutwe urangwa no gutekereza. Ushobora gutekereza nabi umutima wawe ukabyanga. Natekereza kuguhereza umwambaro nkumva umutima wanjye urabyanze. Mane magambo, natekereje neza ariko umutima wanjye kuko urimo urwango, nkahita mwa ndumukiramo he ubugugu kuko biri mu mutima bukaba ngo cyo gitekerezo turacyanze. Mene magambo, iyo umutima wakiri igitekerezo cyiza uhera kugishize mu bikorwa. Nubwo n'umuntu ahize umuhigo ntahiguri, buryo umuntu ahize umuhigo abitekereje ariko umutima we ntiwabyakiriye, cyangwa umutima rukuntu byakira hanyuma Satani akaza akabyiba mu mutima bigasigara mu bitekerezo ariko kabura imbaraga zo gushyira mu bikorwa. Igihe cyose rero ikintu cyageze mu mutima Robert, nicyo ubasha gushyira mu bikorwa. Reba ibintu byose ubasha gushyira mu bikorwa uzabigenzure ni ibintu washizeho umutima. Rero gutekereza ntibihagize kuko ibintu biva mu gutekereza bikajya mu mutima. Niyo mpamvu rero no gukiranuka Imana igupimira mu mutima. Niba Yesu avuga ngo icyaha ntikigaragara mu bitekerezo, ahubwo ibitekerezo ubwonko bwawe bwemera gutekereza ibibi n'ibyiza, ariko ntabwo umutima wawe wemeye kwakira umwanzuro wo gukonfaminga ibibi. None se ntuzi yuko umwuka wo kugenzura urimo gutandukanya ikibi n'icyiza? None se wamenye ikibi n'icyiza birakwiye yuko ubwonko bwawe bubimenya? Wamara guhabwa kumenya muri sanse uko ari 5, urumva ukamenya, wareba ukamenya, wahumuka ukamenya wakorwa ukamenya yuko ari ugukozeho. Ibi byose biguhereza kumenya, ariko buno bumenyi bukwiye guhabwa umutima kugira ngo umutima ushire mu bikorwa ibyo wamenye. Rero iyo ushize mu bikorwa ibyo wamenye ubugaragaje yuko bitagarukiye mu bitekerezo ahubwo wabihaye umutima. None ibitekerezo byivanga n'amarangamutima hanyuma ukavuga ibyuzuye umutima. Nicyo gituma Yesu atemera ibyo dutekereza ngo tuhite tubivuga. Arashaka yuko ibyo tuvuga ibyuzuye umutima. Kubera iki Yesu avuga ngo ashaka ibyuzuye umutima? Nuko ibyuzuye umutima nubivuga nibyo uzashyira mu bikorwa. Ubundi Yesu nta kibazo afitanye n'ibitekerezo, ahubwo agifitanye n'imyanzuro y'umutima. Mani magambo, Yesu nutekereza nabi nta kibazo aragira, ahubwo ikibazo akigira iyo ibintu utekereje nabi ubihaye umutima none ukanabishyira mu bikorwa. Niyo mpamvu rero iyo irari rimaze gutwita, Bibiliya ivuga ngo irari riratwita reka byari icyaha, kubera iki irari rititwa icyaha? Iyo ufite inzara ushaka icyo kurya Robert, burya ni irari ry'umubiri, kubera ko umubiri urarika icyo kurya. Ariko uzi yuko iyo utabasha gukontorora uyu mubiri, hari n'ibyo none kubera ko wagize inzara irari rimaze kugira, hari igihe Satani akubwira ngo wakwibye biriya uriya mwumba turi mu murima kugira ngo wicwe n'inzara. Icyo gitekerezo gishaka guhaza irari ryawe. Icyo gitekerezo ukavuga ngo anjye ndi umukristo, aho kugira ngo ngende niba uriya mwumba nagenda nkawusaba. Hano rero birumva ko hano urugamba ruri mu bitekerezo, umutima uri kuvuga ngo buretse nubwo umpaye icyo gitekerezo njyewe ndacyanze. Kubera iki ucyanze? Nuko muri wo mu mutima wawe harimo icyitwa ubumenyi wakira ubuherereza umutima, ariwo guhita kumenya ijambo ry'Imana ribasha gutuma ritandukanya ubugingo n'umwuka n'ibitekerezo n'amarangamutima. Ijambo ry'Imana iyo riri mu mutima w'umuntu riguhereza umwuka w'ubugenzuzi mu rwego rwo kugira. Didier, hari ikintu mishuriwe. Buriya Adamu na Eva
mbere suko batari bafite ibitekerezo yego ariko imyanzuro y'imitima yabo yes. yabaga ishamikiye ku kimana ishaka yego bamaze kwakira satani ibitekerezo biha umutima umutima utangira gufata imyanzuro y'umutima uva ku gitekerezo cya satani aha numva rero ubwonko bwawe numva abantu bagirwa inama ngo gende uri akugira inama yakugira inama ku mutima urayakiriye ugahita uyigenderaho ariko urashaka kugira inama ku mutima ntuyakiriye umuntu akora ngo ndakumvisha ariko akaguha igitekerezo cye akavuga ati nakumvisha ariko watimuka mu mutima ukavuga ati wayasigaho ntago umutima wanjye cyakiriye hari umutwe yatujye impaka ashaka kunyemeza ibintu nkumva ntibihuye n'ibya bibiliya namwe ngo dide wanyumvisha uko ngusobora ngo ndakumvishe neza kabisa ndabimenye ariko umutima wanjye ntubyakiriye ayitarakara ndabwo urashaka nkuryarye umutima wanjye ntago ubyakire ko siwemeranyije nabyo arantu nanjye nigeze kujya mu rusengero rwawe ndamwumvishe ndabimenye ngo ntere yo mwanya naho ntago ngutere yo mwanya ahubwo menye uwuri kuko ntaye kukumenya ariko umutima wanjye ntago wakira ibyo uvuze aho gutumira ndushaho kukumenya uko nari inkuzi rero ibi bintu bibabaza umuntu kubera yuko uvuganye n'umutima we yarashaka yuko weho avuga ashase ibitekerezo uvuganye n'ubwonko bwe arashaka ko umutima wawe uba nk'ubwonko bwe uko bitekereza aba ariko ubyakiriye weho urabyakiriye mu bitekerezo ariko umutima uravuga ngo apana reject ibi bitekerezo ntago ari byo ntibuje n'ijambo nuko nguko ubundi uru ni rwo rugamba rw'umwuka Robert abantu badakunda kurwana n'urw'amahitamo kuyoboka iby'umwuka cyangwa ukayoboka ibya kamere satani rero ahora tuganiriza mu bitekerezo n'imana nayo ihagahora ituganiriza mu ijambo ryayo ikagwa ngo rero ni iki gituma imana yabwiye Yoshua ngo kugira ngo ubashishwe gukora ibiri mu gitabo cy'amategeko nk'uko umugaragu wanjye Mose yagutegetse nabo Imana ararebye isanga Mose yari afite ubwonko bufata amategeko n'ibyanditswe yaramuhaye ubwo bushobozi ariko kureba isanga Yoshua we ibyanditswe azajya byibagirwa ibwira Yoshua rero wowe ukwiye gukora n'icyo cyitwa practice yo guhora urepeta ukameditira ijambo ry'Imana kugira ngo uzabashishwe gukora ibikirimo nk'uko Imana yamuhaye akazi ka meditation icyo bita practice makes it perfect niyo ngo uzabashishwa muri byose nujya wibwira ijambo ry'Imana ku manywa na nijoro nko kumubwira ngo si nkwemere kubifata nka Mose ahubwo weho mu ntege nkeya zawe ujye ukora practice ukitwa uryibwire kugira ngo uzabashishwe gukora ibikirimo urwego kubera iki Imana idusaba kumedita ijambo ry'Imana iyo uri kuri meditation uri kuryibwira uri kuri transfera kurikura mu mutwe uryerekeza mu mutima none iyo umutima amaze kuryacya rikagumamo rero ushira mu bikorwa ibyo rigusaba niki cyatumye Dawidi avuga ngo aho nahereye nishushanya nabitse ijambo ry'Imana mu mutwe wanjye ariko nsanga ndiriye byo gukora ntibihuye n'ibyo nafashe Dawidi ahita avuga mu gitabo cya Zaburi 119 umurongo wa 11 ngo ubu ngubu noneho ufashe umwanzuro mbonye igituma mpora nshumura burya nubwo ntabishaka dore ikibazanukire ibyo nabigwije mu mutwe ariko ntibyigire bibona umwanya mu mutima noneho njyewe Dawidi rero ndabyimuye noneho nteretse ijambo rya Imana mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho nubwo yuko yari iteretse mu mutwe asigara yishushanya hari abavuga neza ijambo ry'Imana yarariborotse yarivuga ukawe kabisa umuri muzima kumbe satani yari mwibye mu mutima yaravuga ngo nta kibazo rivuge fako ritari mu mutima kuko ntuzasa naryo yari ijambo rivuye mu mutwe ukaryimurira mu mutima utangira gusa naryo ibyo uvuga usa nabyo niyo mpamvu Robert Masengesho nsenga mbasaba Imana nshoboza ibyo ndigisha abandi se nabyo kubera yuko ntintasa nabyo nzaba nguhamya mu magambo ariko mu bikorwa nguhakana urumva niyo mpamvu dusabwa kwiyambona none ni gute nabohotse nabo ufunze robine ntabwo wakongera guhora ukoropa kwatura icyaha kimwe ntuzongera kwikirisha ukundi nurekera kureba pornography sanga kureba pornography na nugufata umwanzuro reka reka mbwira abantu badukurikiye hari icyaha cyaga kinyizingiraho yego nawe nkuko natanzwe nawe kabisa kumva narabeshyaga narabeshyaga warabyambaye nk'umwambaro kikwizingiraho inzingiraho ku buryo nari ngeze kuri rwa rwego mbikora nkanabikurikiza kuko hari ikintu ukagikurikiza ni ukubaza Robert turi hehe uri kumva atahantu ndi ntago mpazi ukibaza sinzi niba uri kumva izo mbaraga z'ibyo mbese wa 2018 automatique yego ku rwego icyaha kiba automatique gitegeka kamere igutwara yego 2018 nibwo nakihanye uri kumva fata umwanzuro mani magambo ijambo ryageze mu mutima rijya kukirandura donc rino jambo riri mu byahishwe 22 rivuga ngo ahanze hazaba nararebaga nkareba nkabona simbimbwa sibyo iyo mvuze imbwa ni wa muntu wimu wamuhaye cyangwa se imbwa sibyo n'ubusambanyi bw'ububwa byose
oya bibiliya irabisobanura irisuba ngo hanze azabimbwa imbwa n'umuntu wimu wamuhaye cyangwa se abo yimye bibiliya itubwira ukuntu Yesu yaduhaye umwana wayo w'ikirenge kujya kumwizera yaduhaye Kristo yangu mwizera wese atarimbuka Imana iduhaye byose muri Kristo uri kumva ariko idusabye kumwizera biratunanira ubwo n'ububwa sanga Kristo ndamwizera pe 100% sibyo mwizera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye icyo numva ntago kinsinda sanga sindoga yaba kuroga bivuye mu bitekerezo umutima wanjye ukabikora simbikora sanga siniba sindi wa mujura uri kumva ujya kwesikoroka abantu nkoze estimation isanga icyaki nyizingiraho nicyo kubeye kandi bibiliya yavuze ngo hanze hazabimbwa n'abarozi abasambanyi ababeshyi babikora bakabikurikiza ati iki cyangiye gukora practice yo kukirego kugera ku rwego nabyitoje n'abana banjye buriya bari abana banjye ubona babiri nababetoje kuvuga ukuri reka ngufashe ro baturakoze ureta ukomerezaho reka nkubwire ikintu kimwe ninge njya mwivuga butumwa mu itorero ryitwa Pentecostal Ministries of Uganda Churches natumiwe ngiye kubwiriza hanyuma numva ijwi riramanutse rambwe ngo bambwirire harije ngiye mpabwe ubutumwa nageze ahantu natumwe nange bimbaho iyo ndi kuri itere nkumva umukarambwe ngo vuga numva ijwi riramanutse rambwe ngo bambwirire ngo ntago kubaha Imana bivukanwa ahubwo biratozwa ikintu umuntu akabyitoza nerekezwa mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 4 umurongo wa 7 n'uwa 8 ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri biki ariko kwitoza kubaha Imana bigira umumaro mu gihe cyane no mu gihe kizaza rero urumva ko rero weho Imana yaguhaye guhishirwa yaguhaye kumenya impamvu uri imbata urasabwa no kugira ngo ubaturwe urasabwa kwitoza kuvuga ukuri nicyo kinyuranyo cyo kubeshya kuko niba urimo none muri kwa kwitoza kuvuga ukuri bigera ku rwego ubeshya nk'impanuka kandi mbere warabeshyaga ari ingeso mwene magambo ingeso irarandurwa igiti tatatate muri wowe tamara kuranduka hanyuma ukuri kukagira imbaraga noneho hano ukabuhamya yuko noneho uri uwa Kristo kuko wavuye mu bidatuma ko Satani Yesu ngo ni Satani niwe se w'ibinyoma ubwo rero Kristo niwe se wabavuga ukuri rero bibaye uwege ugasanga Satani niwe se w'ibinyoma ugasanga uri uwa Satani kandi ushaka kumukinira kandi ugasanga urafana ariko ugasanga uri gukina Satani wumva ubangabe kuko ufite ya nyota niza ryo gucyarakwa muri wowe Yesu arabaye umuntu bwafite inyota ashaka kubireka reka muhereze guhazwa ngaho komereza usobanura uburyo wabatu urumva noneho ntangira kumenya ngo nitwa ko ndu wa Kristo namwizeye ariko ndu umukinyi wa Satani darabeshyaga pe hahandi umukinyira ntangira noneho kwitoza kubaho nabeshye icyo bita kwitoza ntangira ariko ntibivuga yuko ari amategeko hari abantu batwumve kwitoza kuba muzanye n'amategeko no guhiranuka no gukiranuka ibi bintu biterwa n'iki ni ya nyota n'inzira byo gukiranuka kandi birikanga yuko amaherezo ni uguhazwa Kristo rero nuvuze abakinnyi twafashije urugero rw'umupira abakinnyi b'umupira ntago bajya mu myitozo kubera itegeko ry'umutoza ahubwo barya mu myitozo kuko bashaka fitness nabizera urikumva ntibakora ibyo gukiranuka kuko babitihasiwe ahubwo bakora ibyo gukiranuka kuko ari ubuzima bwabo bashaka kubaho donc bari fit muri icyo kintu cyo gukiranuka reka nguhereze indi shusho nyibutse ninge ntamusa mu kindi kiganiro hari abakobwa babiri ndashaka kwereka imbaraga z'ubuntu cy'ubuntu budusaba hari abakobwa babiri umwe aranduye avuye mu murima aranduye undi araje yikubite kitwa makeup ari gusa neza ariko umusore agasa nkaho yarabutse uriya wanduye udasa neza yumva aramubengutse aramukunze ngo wa mukobwa we nagukunze hakaba none uwitwa mukeba uri gushaka yuko nawe bamukunda wagashaka ubwiza uriya we ntabwo ari gushaka uri yakunzwe nta bwiza afite none uyu nguyu we umaze gukundwa nta bwiza afite yumva sigaranye deni ryo gusa neza kugira ngo anezeze wamukunze nta n'ubwiza afite noya n'amarushanwa ya mukeba uburyo ari kwitwara ari gushaka ubwiza kugira yemerwe uriya we ntari gushaka ubwiza kugira yemerwe ari uriya we yemewe ari mu rubi nta bwiza bwe yemewe asa nabi atemewe atangazwa n'urukundo rwo kuba ahawe kitwa unmerited favor agiriwe ubuntu bwo gukundwa nta kiguzi none uyu muntu umaze kwirwa ubuntu bwo gukundwa nta kiguzi icyo azakora azashaka gusa neza makeup ase neza atari kugira ngo yemerwe azabikora kuko yemewe ashaka kunezeza uwamwemeye reka nsubiremo hari umuntu ushaka ubwiza ashaka kugira ngo yemerwe uyu muntu ari gushaka ubwiza
yaguze rero ubuntu bwa Kristo nago bugusaba kubugura bugusaba wo kubwakira bimaze kubwakira rero bugusaba gusa neza no kunezeza uwabukugiriye kuko Kristo yakubengutse n'ubundi ntacyusa ntacyusa none rero nuwiko nushaka gusa neza no kumunezeza ntago uzabikora kuko ari itegeko aho uzabikora ushaka kunezeza uwagukunze icyo bita ubuntu rero ubuntu butwigisha kureka Tito 2:11-12 ngo ubuntu bw'Imana umaze kubwakira ko bwabonetse byabara bose agakiza iyo umaze kubwakira rero kuba bwakire kuko bwabonekeye bose ariko siko bose babwakira wabwakiriye ngo bumwigisha kureka kutubaha Imana ntago bino bumwigisha buri kumuhata nk'itegeko ahubwo yumva muri wafite deni n'inyota n'isa si rya kamere kuko ntakiri wa kamere abaye wa Kristo yumva ahubwo muri wafite deni ryo kunezeza uwamwemi yatemewe Mwana magambo urumva rero abantu bari gukora ibyiza bashaka kwemerwa n'abakora ibyiza kuko bemewe baratandukanye ukora ibyiza ashaka kwemerwa ari gukoresha amategeko kugira mbese agura urukundo none undi we ntari gukora ibyiza kugira ngo agure urukundo ahubwo ari gukora ibyiza kunezeza uwamukunze ubundi nicyo bita gukizwa nicyo bita grace nicyo bita grace eh yundi nicyo bita ubuntu urukundo rwara musaze adoranya Didier urukumva Didier amubona mu mwanda uteye isoni sibyo aramuga ati Didi nagubengutse nagukunze ngwino sibyo hanyuma Didier abonye umukunze n'icyubahiro afite n'ubwiza afite abaho kujya ngo njye kuri standard ye inyota n'inzara yo kugendana nawe nkwiye kumuneza nangaza kumwakeya nkwiye kumwe muri classe donc nkwiye kujya muri classe ye hano ntago bizamusaba amategeko ahubwo azabikora abazamureba ishyaka afite bazagira ngo hari igisonga bamuhaye kumbe we arumva afite deni niki cyatumye Paul avuga ngo muri mu mwenda yabivuze no mu Bagalatia 2:20 arababwira ngo nabambanywe na Kristo arimo abibwira Petero nabambanywe na Kristo ariko ndiho nyamara sinjuriho ahubwo ni Kristo uri muri nje ahitamo none ngo imirimo yose nkora ndi kuvuga Bagalatia 2:20 ngo imirimo yose nkora nta mategeka nsunika ibindi nubona ngize ishyaka neme no guhora amagarange guhomba byose nuka gitekereza ngo hari ibindi bibyi nta mategeka nsunika ntago nibaza ku mategeko nta tegeko risunika ahubwo njye numva fiti deni kubga mbikora byose kubga Kristo wanyitangiye akana mbese yumva Paul ofiti deni uzi uko umuntu gukunze Robert nta kiguza umusabye uzi uko abagushizemo ideni rihoraho yego aho bagushizemo ideni umva se umuntu angiriye neza nta nabitekerezaga nta n'ikiguzi ansabye uhita wumva muri wowe wakora nibiruta kubereke ushaka kubikora kugira ngo umunezeze ikindi uba ku mubano mwiza nawe niyo mpamvu rero umuntu wese wakijijwe yakaba yasobanukirwa icyo twaremewe muri Kristo Yesu kube byaremwe bishya Abefeso 2:18 kugeza ku 10 ngo ntitwakijijwe kubyimirimo ngo twakijijwe kubw'ubuntu binyuze mu kwizera ngo ibyavuye ku mitegetswe n'amategeko atagira uwirata ngo ni imirimo izamwinjiza mu ijuru ngo bino byavuye ku gushaka kw'Imana n'impano y'Imana umurongo w'icyenda n'uw'icumi akavuga ngo turabe Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo akazi ikibazo ko hari abagendera mu mirimo myiza batari muri Kristo Yesu nka ba Cornelio abanga bakwiriye gukizwa yes kuko bari kubaka ku musenyi birako yuko none iyi mirimo myiza yimuka akajya ku rutare ariko Kristo none imirimo myiza akayobakira mu rutare nibwo izemerwa kuko urumva ko imirimo wubakiye ku musenyi ni wowe yitirirwa ishimwe ribiryawe ntago ribirya Kristo ariko imirimo wubakiye muri Kristo kuko ariwe Kristo ariwe rufata ariwe rutare imirimo yose myiza ukora uri muri Kristo yitirirwa Kristo niyo mpamvu azanaguhemba ubikora mu izina rye Kristo agahabwa icyubahiro muri wowe imirimo myiza yose ngo twaremewe muri Kristo Yesu gukora imirimo myiza ubwo ngubwo nta murokore wemera gukora imirimo bibi babwira ngo twarakirwa kugubuntu ngo twakore ibyaha nago ubyemererwa bibiri ivuze imirimo myiza waremewe imirimo myiza Imana yitegura kera ngo tuyigenderemo ubwo ngubwo rero utayikoze uri hanze ya Kristo nago Imana igukurikirana cyane ariko iri muri Kristo ukanga kuyikora Imana iragukurikirana ukora icyo uri guhakanya Kristo imirimo waremewe myiza siguhesheje agakiza wibuka ko twashije kubw'ubuntu bitavuye mu mirimo tetswe n'amategeko hatagira uwirata imirimo none batatu batumye none nubwo tutakijwe kubw'imirimo twarembewe imirimo myiza muri Kristo Yesu kandi magambo uri muri Kristo Yesu asabwa kugira imirimo myiza ihamya yuko ari uwa Kristo kugira ngo imirimo ngo kera ngo Imana yaremye kutuyigenderemo hano dashaka kureba ishusho ntago tuba ibyaremwe bisha muri Kristo Yesu kuko ari imirimo twabanje gukora kugira ngo tube aba Kristo ahubwo kuba muri Kristo Yesu bigusaba kugenda nk'uko Yesu yagendaga
ikindi bikagusaba gukora imirimo myiza, imirimo myiza ukora ihamya yuko wakijijwe. Na mani magambo, iyo utangiye gukora imirimo ihabanye niyo waremewe muri Kristo Yesu, uri guhakana Kristo amaherezo n'abazakwihakana. Ntabwo ari uko imirimo sukutize ahubwo kwaremewe imirimo myiza ngo tuyigenderemo. Ngo imirimo izaduhesha ingororano, ntabwo ari iduhesha agakiza. Bimeze nka wa mukobwa uri kunezeza Kristo yaremewe, ibyo nyine kwemerwa biguhesha ubugingo nta n'ikiguzi, ariko imirimo myiza izaguhesha ingororano. Rero Kristo ntashaka yuko ugenda mu ijuru nka cyagisa. Ijambo ry'Imana ryatumanukiye riva ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Mani magambo, hari ugutesha agaciro kwizera, kuko niba imirimo myiza twarayiremewe kwari tutayikora. Kandi nanone Yesu yaravuze ngo hari urubanza zaca ashingiye ku mirimo, atandukanye ihene n'intama. Yarabivuze uzitone Yesu navuga ngo azatandukanye ihene n'intama, ni nko kuvuga ngo intama zikwiye gusa n'umushumba wazo, nono n'ihene nazo zizasa nk'umushumba wazo. Rero kuko Yesu agwije abafana, hari abibesha ngo baracyari muri Kristo batakiri muri we. Rero abangaba ni babandi banga kwera imbuto ari muri Kristo, ngo rero nago nzabura mpunduhanya namwe. Ibyo nabaremeye ni ukwera imbuto zikwira. None mwebwe rero muri kwera ibitovu n'amawa kane muri muri Nyapana, reka mukurweho mukuyeho uruzitiro. Rero tugaruke kuri ya ngingo. Uvuze neza ijambo ko nawe wagiye ubatwa no kubeshya bira ku rwego wayitoje kuvuga ukuri. Satani abura imbaraga muri hano magambo icyaha cyakwizingiragaho vuba. Yego Didier. Yes, turusomye mu Baheburayo igice cya 12 umurongo wa 3 na 4, usanze hari hari kitwa ibanze ryo kwizera. Noneho Kristo Yesu uzajya gusanga kuba ari we kitegeze. Usomye umurongo wa 6, haraba ngo abimana ikunda nibicyaha. Mani magambo, abimana ibara nk'abakinnyi bayo. Yego. Nibirabura. Nibihereza carte rouge kugira ngo bababazwe n'iyo carte rouge bihane bagaruke mu bukinnyi. Yego. Cyangwa kabariza carte jaune babwira ngo nutitora carte jaune akabira gusohora mu kibuga bubakinnyi. Menye ko mani magambo, dukwiye guharanira kuba abakinnyi, kuko abakinnyi bose ni abafana, ariko abafana bose si abakinnyi. Kandi rero dukwije abafana ba Kristo b'abanyempano batyaye, babasha kuba bafite impano yo gufana neza ku buryo bakorera isoko bisiga amarangi Kristo, babasha gukorera Yesu Kristo isoko bakamwamamaza. Ariko bano bose nabo tuzajya gusanga n'abasatariste benshi bafite impano z'Imana, ariko Satani yaravuze rero mwebwe mukinire mujye muzameze ku mbaraga mukore ibitangaza mu izina rya Yesu, kuko iryo zina ryaramamaye, njyewe munyinjiriza abantu mu bashiga babuta mu bahirike, mubahereza amazi, bagurisha amazi y'ibitangaza kugira ngo abantu babe mu buyobe, bajye baramya amazi, basenge amazi, basenge pasiteri, ubabereke yuko utamusengeye watakwisengera, hanyuma ubikore mu izina rya Yesu, reka ikomeze ariwe ufite amavuta amuhembura, utamusenge atahembukwa, musaba ibiguzi, mugurisha impano, ibyo byose mbese Satani akavuga ngo mubikoreshe kugira ngo mukomeretse imitima y'abakristo. Noneho nibacogora njyewe nzabona uburyo noneho sasa mbazinga neza. Noneho ko Satani abahereza amabwiriza, niyo mpamvu umukoca wese atanga amabwiriza ku bakinnyi bamukinira bikipe ahagarariye. Noneho na Satani nawe rero afite abakinnyi bakinira mu izina rya Yesu Kristo, kandi aya mabwiriza Satani barayubahiriza nubwo bakora mu izina rya Yesu Kristo. Yego. Biteye agahinda rero barokore, duharanire gukinira neza Yesu kubera yuko niho ruzingiye. Kwerekera ku musozo, nasoma nanimo babwira mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kabiri umurongo wa 19, ariho herekeye ko Yesu ari gushaka kureka itabakinnyi. Yego. Umurongo wa 19, umurongo wa 20 navuze ngo muzi inyumba ari ibikoresho si byizabo gusa ni feza, ariko hariyo n'ibikoresho by'iki byibumba n'ibiti. Yego. Nuno bahita bumva bimwe ngo babikoresha iby'icyubahiro, ibyo bakoresha iby'icyubahiro ni ibiki? Ni zahabu cyangwa ifeza. Ariko izahabu ifite agaciro kuruta ifeza, nubwo byose ari byicyo. Bivuga yuko mu bwami bw'Imana ntitunganya gukiranuka no kwemera. Ntabwo tunganya amagrade. Ntitunganya amagrade, kuko ukurushije gukiranuka n'ubutoni mu maso y'Imana, ukurushije kumvira mu maso y'Imana, azakurusha ubutoni mu maso y'Imana. Niyo mpamvu rero uzasanga hari ugaragara nk'izahabu undi akagaragara nk'ifeza. 2023 turabwiye Imana ngo ndifuza gukoreshwa nk'izahabu, niba nkoreshaga nk'ifeza. 2022 nyimura mu cyiciro njye kuba izahabu, 2023 nkoreshe nk'izahabu, 2024 tugiye kubinjira ngo Imana ni igihugu kiruta izahabu ni iki, nsanga ni diamond.
gira diama mbiye mana no mana mpindura no diama na 24 arwambere ngo none nyuma ya diama no ruzasaba iki gidiye ngo niba ari platinum ntumbaze nibiruta diama oya hari ayandi bibiliya bibiligaragaza amabuye y'igicira ba mu bwami bw'Imana arimo za CPS safiro za kerukedone za smaragide rero uko Imana nibona yuko zahaba ari yo gicitegerezo ari cyo bakoresha igipimo cyazabo ni feza ubwo zahaba akaba ari isanka ifite agaco kuruta feza ubwo Imana iryo yongera utunyota nyine amanyenyeri tu kuzageza igenzava muri yisi maze kwinjiriza Yesu amabarondoro n'ibitego byinshi ubugingo bw'abesha nabwinjye kugukerako niyo ntego yange nawe ndayikwifuriza Robert n'abadukurikiye bose duharanire kwinjiriza Yesu si mu magambo ahubwo no mu myitwarire yacu duhamye ko tuzi Imana ariko n'imyitwarire yacu imuhamye yego hanyuma hano baratubwiye ngo ibikoresho by'icyubahiro ni ibihe batubwira yuko ni ibushaka gukoreshwa nk'igikoresho kizabo cyangwa ifeza niwe mu bikoresho by'isoni nke umuntu wese murongo wa 21 Timoteo wa 2:21 hariho ngo umuntu wese ni yiyeza cyo ni ikiguzi cya mbere icya kabiri akitandukanye n'ibidatunganye kandi iri jambo kwitandukanya n'ibidatunganye babivuze ku murongo wa 19 ngo urufato rw'Imana ruracyaha gaze rwanditseho ijambo ngo uwiteka azi abe kandi umuntu wese ubwiza ry'uwiteka ave mu bidatunga Rose urumva rino jambo ritari kugaruka yuko umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka asaba kuba bidatunganye kandi uwo uvuga izina ry'Uwiteka bari kuvuga ngo akwiye kuba mu bikoresho by'icyubahiro ave mu bafana ahubwo ave mu bidatunganye bimuhindura umukiri nyamukiri uyu nguru rero ngo azaba igikoresho cy'icyoro ifeza cyangwa izahabu ariko nabwiye Imana aho nta naburagamo ukana wikumbora nk'ifeza ariko ndashaka kubizahabu noneho unkoreshe nk'igikoresho cy'icyubahiro cyerejwe gukoreshwa imirimo myiza yose mani magambo ni amahitamo yawe Robert 21 Timoteo wa 2:21 aravuga ngo umuntu wese nahitamo kwezwa icya kabiri nyuma yo kwezwa ugatera intambwe yo kwitandukanya n'ibyakwanduje byatumye wiyeze hari abantu bavuga ngo Imana imbabare ngo narasambaye aho ngahariyeje ariko ntaritari gutandukana n'uwo basamanye aracyashaka kurya baracyakomezanya mani magambo uyu nguyu yiyejeje ariko ntiyitandukanye nje n'ibidatunganye bya mwanduje uyu rero azahora yiyanduza mani magambo rero kwiyanduza k'uyu muntu rero yakoze kimwe nago ari igikoresho cy'icyubahiro aracyari igikoresho cy'isoni nye hari abaririmbyi ushobora gusanga ari umuririmbyi ariko asambana afite abagabo agenda kinya n'aba bakipe ugasanga ni umusore aratendeka abakobwa kuri liste ngo bara bose narabarangije maze ugasanga kandi ni umuririmbyi yaririmba ukagira ngo ni Lucifer akagira amavuta yo kuririmba ahanga ari gufana Yesu tukuzwa tugafashwa ariko wajya kureba imyitwarire yiwe ugasanga rwose ni igikoresho cy'isoni nke ntabwo Imana yamwirata mu bakozi ubwo ngo uburi kugaragara nka toilet paper ikora muri toilette kuko irakora nuyiri mu buzima bw'ibyaha Imana ntiyagushira ku meza hariya ngo ugabure ibikoresho by'icyubahiro ntiyakubara ndabwira nakwisha no kukwirata mu bandi kuko ibikureba nk'igikoresho cy'isoni nke oh haleluya none twebwe ni amahitamo ushobora guhitamo gukorera Imana uvanga n'ibyaha none sije wabeshya gase wari umukozi w'Imana hari ntaharuma ko nyine wari igikoresho cy'isoni nke nyine ariko Imana itakwira ati kubara mu babeshwe ngo ntago mufite icyizere dore ikindi kintu gikomeye Robert iyo umuntu akunda kubesha akagira iyo ngeso bimuteza icyangiro kuko umbesha ubwa mbere ubwa kabiri ntangira kugutinya none nimbona uri kubwira umuntu hari ibintu uri kumusaba zabwiye umuntu ni umubeshi n'ubwo ari kuko nzaba ngusenye ahubwo nzaba murinze gusenywa nawe iryo jambo baryumve niba umuntu muzi nk'umubandi kandi ukabuzi yuko hari ibyamfura mbi yagukoreye niba hari undi ubona ashobora kubikorera utabimubwiye uhitugwa mu mutego witwa gushigikira icyaha kiri muri Yakobo 4:17 nguzi gukora neza ntabikore kuri we bimubereye icyaha none ni kubera icyo ubona yuko umuntu bagiye kumweskoroka kandi ukabuzi yuko umuntu ari umweskoro ngo uriya muntu ngatabona yuko buriya ngo namuvuze nabi kandi uri kubona umuntu bagiye kumweskoroka ahubwo uriya muntu bagiye kweskoroka niba mweskoroka Imana izakubaraho amaraso ye kuko umaze kumera nka Ezekiyeli abwiye ngo nakwihindura umurinzi w'inzu ya Isiraheli nubona inkotije ukanga guhuha impanda utangwa ikondera urabura abantu ngo bave mu byaha abantu bazapfira mu byaha ariko nzakubara amaraso yabo kuko wabonye yuko inkotije kubica ariko ntiwabarabura rero mu bintu bituma Didier nanjye mbasha kuvuga ukuri nshobora kureba Robert hari umuntu wangire nabi nkabona ashaka kukugirira nabi ku ruhande rwanjye nkavuga ninakubwira uriya muntu ushobora kwirinda kutamusenya ariko ubundi se ko asanga anasenyutse ubundi ahubwo wowe yanze kubakwa ahubwo icyo wakora rero uramira bariya abagiye gusenya nko kuhano rero baye nkaho umwiciye isoko nyamara ntumwiciye isoko ahubwo umurinze
kusenya abandi. Yego. Niyo mpamvu rero ibintu bitabiguteza cyangwa urumva ko niba amaze kuko niba Robert ari umuntu wabeshye ukeskoroka. Nahumbwira ngo witondere Robert. Meze gutya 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 gutya. Mane magambo ntago ngusenye. Ahubwo umuntu ndi kumurinda kugira ngo utamusenya. Yego. Nuno mujye wa murinze weho birahita bigutera icyangiro. Umuntu ahita kubona yuko wasenya abantu. Ubutaha nwabona undi naza ngo Robert turamuzi. Yasenye runaka nange Imana aramundize. Umva aho ni icyangiro kikujeho Robert. Ariko iyo abantu bakuze nk'umuntu uvuga ukuri. Kandi kiro cyangiro ni Imana ikigushiraho biri mu rwandiko rwa rw'imigani 12 umurongo wa 22. Imigani 12:22 aravuga ngo ururimi rubeshya ni ikizira kuwiteka. Ariko uwiteka akishimira abakora iby'ukuri. Niba uwiteka yishimira abakora iby'ukuri rero arabashigikira abashakira n'isoko. Ariko niba ari ikizira ururimi rubeshya kandi cyakarinura mu byaha birirwa Imana ngurunuka. Iyi ururimi rubeshya rudefinisa Satani. Rero biguteza icyangiro icya kabiri nta muntu kwizera kuko abakuzi muri yashuri. Ariko iyo wiharnye nkubwo bari bakuzi ko ajya kubabesha mbere. Nibumva muri ubu butumwa wavuze yuko uwo biretse kandi uri no kubitoza abana bawe. Uzi uko icyizere kizahita kigaruka. Robert atabyaturiye hano. Kwajya gato none akaba byaturiye uyu muntu none twatwara buri icyizere ahubwo Imana itore. None urumva abari batangiye kukwicira isoko noneho batabatangira kwira kuko uzabateza kwihana ngo mwami tubabarire kumbe umuntu yarahindutse. Ariko hari abashobora kuba bakuzi muri ya shusho nk'umuntu ubeshya. Niyo mpamvu rero muri kamere iyo watuye icya mbere ukuyeho insecurity yose uri ku resitora ikitwa icyizere bari barakuburiye. Niyo mpamvu Imana igihe yemeye ko Dawidi yihana amaze kwirango umwami ndema mu mutima mushya barabisho by'agakiza ntunkuru umwuka wa wera uzi uko Imana amugubije kungomeka mugarura icyizere. Yabwiye kohereza Natani agiye kubakira Imana inzu atekereza neza Imana amubwira ngo umva kandi uko Natani yigeze aza ariko umbwira ngo umva ibintu wakoze watubwira Imana irerura inkota nkiza. Ariko Imana yabwiye kohereza Natani ibwira ivuga neza Dawidi kubera iki Dawidi yagaruye umubano we n'Imana. Nicyo bivuga yuko amahirwe Imana cyabasha kuzana ikagarurwa igikundiro wagiye utakaza. Ariko kongera kucyubaka bigusaba kuba umwizerwa no kwaturuka avuga ukuri. Aho bari bakuzi nk'umunyakinyoma ukababera yuko wahindutse. Abari bakuzi nk'umunywanzoga ukababwira ngo nari umusinzi ariko ubu ngubu nazivuyemo. None n'abantu bari bakuzi batangira kukugenzura barebe koko Robert koko inzoga zivuye cyangwa ibintu bivuyeho. Uyuko utangiye ubu bahaye amahirwe ku buryo utangira uzitone n'utangiye gusanga hari abakugerageza ngo barebe niba uri wawe. Sasa iyo ubahamirije batangira kugukorera isoko. Ubuye Robert yarahindutse. Uzi uko namubwiye mugerageza nkumva akambiza ukuri agatinya kubeshya. Abataka kugukoresha kuri runaka tumuzi nk'umuntu usiga uvuga ukuri. None muri bashaka kukuvuga nako ngo uriyana umuheruka cyaje ariko ubu ngubu namutangira ubuhamya. Bivuga iki rero? Imana ibasha kugukorera isoko ubaye mukuri. Burangiye bahari abantu banzi. Ushobora no kuvuga ngo nakoze icyarunaka bakaba batabyemera ngo Didi uramubeshye. Didi kuruta umuzi nagana n'amanyanga yashigikira. Kubera iki hari ubuhamya Imana yanyubakiye ubasha gutuma ngirirwa icyizere. Niyo mpamvu Simon Imana nshoboza kurinda buno buhamya kuko ufite ubuhamya buzima. Yuvuga Imana uvuga ufite confidence. Ariko nagiye nkajya gukora amanyanga imbaraga zo kuvuga Yesu ubu butware nabuvugiramo ibyakunda. Rero turangije mbabwira ngo bene data badukurikiye ngo duharanire gukinira Kristo tumuhamye mu magambo ndetse no mu bikorwa. Yesu yaravuze muri Matayi 10:33 ngo abantu bose bagira isoni zo kumpamiriza imbere y'abantu ngo nanjye nzagira isoni zo kubahamiriza imbere ya data uri mwijuru n'abamarayika. Ngo ariko abatinyuka bakampamiriza imbere y'abantu ngo nanjye nzabahamya. Uzi iryo jambo Yesu yarabivuze ijambo kumuhamya. Yarimo avuga yuko dukwiye kumuhamya mu buryo bubiri mu magambo tuvuga no mu myitwarire yacu. Rero gito abantu benshi batinya guhamya yuko ari abarokore bagiye ahantu nuko bazi ubuhamya bwa abo bazi ubuhamya bwabo bituma noneho batinya kuvuga yuko ari abarokore kuko babazi mu bundi buhamya. Hari umupasteri wigeze kumbwira n'umugabo murundi arambwira ngo none Didi ibi bintu wigisha ko numva bikomeye kandi abandi bapasteri ko twajyaga dusangira inzoga njyewe ndi umupagani nka wese nkamwe bakoze bakora iki muzinywa ngo harega umubiri ubukeneye karikoro ntacyo bitwaye. None nkibaza ibi bintu wowe wigisha bo bajya babisoma cyangwa ntibabisoma bose barabyigisha kandi badasa nabyo kura kandi muhura mu nzoga bazigisha ngo bareke inzoga kandi muzisangira nyine ziko nabisobanukiwe gituma aratabara bamwe batinya kuba abahamya batinya kuvuga ubutumwa bw'ukuri nukora yuko ubuziba babayemo nabwo ari ubwo nibemerera kubivuga. None se urabona Robert urabona ibintu tuvuga gutya izi mbaraga
zo kuvuga bino bintu yego zisaba umuntu ufite ubuzima bwabyo iyo rero ubuze ubuzima bwabyo abantu bazaba commentinga ngo didi hari n'ikindi kintu nabonye mu bumana iyo donc uvugisha akanwa kawe donc izina ry'Imana ariko utari mu bitunganye umwuka w'Imana agira akakuvaho ubwiza bw'Imana ukaba igikatsi cyo bita igikayuki Imana nakwanika rwo wahereye ubeshya abantu reka mushire hanze niyo mpamvu mu basengesho yange ngunda kuri Imana nshoboza gusa nibyo mvuga kuko sinashobora kugukura n'ishushanya ndashaka gusa nibyo vuga undindira ubuhamya kuburyo abantu banandota bandota neza nta bandota nabi yego n'abapagani bandota neza hari umupagani wigeze ku winkwera inzoga yakwiye ngo Didier uzi yuko herutse kukurota ndo turi guhobwira umurwayi ngo haguruka wari urwayi meze nabi buramuhabure ngo haguruka umurwayi itakira yewe nubwo ndi nkwereza ntari umuroko ariko naragutangana rekurebye mu nzozi Imana igukoresha ntaguze ibikurimo reba ko abantu badakijwe batangira kukureba mu iby'Imana amen none abandi babarota babeskoruka bababeshya birakwiye yuko umuntu Imana igutangira wame no mu nzozi none umuntu yanakura mu nzozi hari umukozi Imana nigeze ndote ntago ari bwo kuvuga izina ariko umukozi w'Imana n'uca navuga Imana neza nigeze kumurota mpereza uruhimbi ngo Didier ndashaka uzaba ari wo kubwiriza meta numva mu mwuka ni mu nzozi numva mu mwuka indirimbo ivuga ngo reka amazi y'ubugingo antembemo none yaje mu rumi rw'icyongereza let your living waters flow over my numva ngiye mu mwuka kwigisha mu cyongereza kandi ranyakiriye mu itororero we ari kuvuga mu kiterwa ariko mbona iteraniro basa nkaho babasha kumva urwo rurimi none meta mvuga ngo hari undi mukozi w'Imana agashatse kuhereza umwanya arabwira ngo Didier ni weho nategura uyu mwanya ntago shaka undi uriya na ninge wayoboye gahunda umwanya nguhaye mbasha gutandukanya uriya nawe imwuka y'Imana nyemeza yuko ari wowe uhabwa runo ruhimbi kandi ubwirizo kumwuka y'Imana ko numva ngiye kutaka kubwiza mu cyongereza ariko ubukozi Imana uburyo Imana munyeretsa ntereza uruhimbi nese mbona yuko byo mu mwuka anyubahishije uwo munongeye kumwuba twahuye rimwe gusa ndamusemureri yaje muri Uganda mu giterana hano ari kubwiriza abari byo semurashira mu kiganda numva vuza Imana neza ariko haje kugera igihe murota neza ndavuga umugabo cyo kuba Imana imwemera umuntu nyakiriye akubaha amavutaje kandi ntaranyakira ariko mu nzozi yaranyakiriye numva uyu muntu rero namutangira uwe urumva umuntu Imana ikwereka mu nzozi nuko nakurota mu nzozi uri kungira neza uri kumpereza kato koko byangura kwita mvuga yuko utari muzima kandi mani gutangira ubuhamya ari icyuma ndangije kuri iki nyimba ngo tuharanire kuba abafana kuko mu bintu bibabaza Imana reke gukomeretsa abantu ahubwo weho ubikitegereza bituma abandi babasha kukomborwa ibikomere nk'abibutsa uru rwandiko rwa nyuma ndagirijeho kuko ndumva ndangije iyi network ngo ariko rwa mbere rwa Timoteyo 4 umurongo wa 12 Pawulo yabwiye Timoteyo ntakagire uhunyira ubusore bwawe ngo ahubwo ubikitegerezo mu bizera ijambo kuba icyitegerezo ni ukuba ugiye kubikirya vuge mu biro bitanu urakorwamirwa rwa Timoteyo 4:12 ngo cyambere mu magambo uvugube ubikitegeye ubwo tugwe kugira ubyuru ukuri tukabikitegerezo mu bizera cyakabiri no mu myitwarire yacu urumva ni mu ngezo cyo cyo bita guhamya Kristo mu magambo no mu myitwarire cyagatatu mu kwizera dukwiye nako dukwiye ko muri babandi baca abandi intege ahubwo dukwiye ko muri babandi bakomeza abandi umwene bagatukakomeza imitima itentebutse tukabikitegeye no mu rukundo kinini no mu gutunga umutima uboneye ni mu bintu bitanu tubikitegereze cyambere mu mivugire yacu tugira ukuri icyitegerezo mu bizera Imana bimbwiye ngo ndetse n'ibyo abanyempano bose babara yuko ari abakozi b'Imana ishaka yuko bose baba abakinnyi bareke kuba abafana gusa kuko izi impano z'Imana ziduhindura abafana ariko imbuto twera zihamya yuko turi aba Kristo imbuto z'umwuka urukundo kwirinda bira byose biduhindura abakinnyi rero nta mukinnyi ukwiye kuba mu ba Kristo utera imbuto niba utera imbuto ntabwo byubahisha data ubona 15:8 ngo ibintu byubahisha data nuko twera imbuto nyinshi tukaba bigishwa be kuba bigishwa ba Kristo rero uburenze kuba umwizera abukaba uri umwigishwa rero tuharanire kuba bigishwa gura komisiyo ya Yesu ibashe gusohora tugwije abizera ariko banze kuba bigishwa buriya Robert abaza kuri cyacyo kigaro bakabasha kumva uyu mwanya iri jambo ry'Imana nabigishwa gusa ariko abizera benshi babushwe mu bya Yesu azabihakara kuri kuko nibashaka kuba bigishwa Yesu rero afite icyizera abigishwa nibo yafata nk'ibikoresho by'icyubahiro mbisabe bene data iki ni umurongo wa nyuma we arwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 4:16 turavuga ngo 16 ngo dukomeze mu byo twigishijwe nibyo Imana yabwiraga Timoteyo bivugiye muri Pawulo ukugira ngo twikizanye n'abatwumva
ubwo ngubwo ushobora kubwira abantu ki ukabakiza ariko ntiwikizanye nabo. Nashaka yuko niba tujya mu ijuru twikizanye n'abatwumva. Niyo mpamvu dusabwa kuba icyitegerezo cy'ibyo tuvuga tugasa nabyo. Shalom. Ibyo narindangirije. Mwakoze kubana natwe, tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Nimero za Didier ni uguteranya kabiri gatanu gatanu gatandatu guteranya 200 warunteye ubwoba kuntu wayifashe mu mutwe. Guteranyaho 256 karindwi gatanu gatatu kabiri icumi cumi n'umunani rimwe. Guteranyaho 256 ni ya Uganda mba Kampala. Hano Imani bashimye yuko nza hano nka misionere nyine kuko twebwe dufite visa twebwe kugenda ibihugu byose. Nubwo naba ntavuye hano ubungubu mu bajyaspora nagezeyo bize ngubu butumwa, mbese Yesu yarabyoroheje indege tuzurira mu mwuka. Amen. Haleluya. Rero guteranya 256 karindwi gatanu gatatu kabiri icumi cumi n'umunani rimwe ikiganiro nakagaruka. Ubwo ni ubutumwa mu busangiza. Mukore subscribe kuri BKFO TV, kuri Nkunda Kwiga Emmanuel Channel, kuri Yada TV, Saburisha n'izindi zose. Zose ubu ni ubutumwa Imana izashyira ahantu bwerekera. Mubikore ntacyo bitwaye, mwamamaze ubutumwa. Rega mufane Kristo kuko Satani nawe asanzwe amufana. Ariko tumukinire nicyo gikuru mu izina rya Yesu. Didier, Imana imuhe umugisha. Nawe wadukurikiye ukaba usoje ikiganiro cyacu, Imana iguhe umugisha. Niba uri mu bantu basoje iki kiganiro, nyandikire muri commentaire cyangwa se kuri nimero zanjye umubwire aka gift ndaguha. Umuntu wese wakurikiye iki kiganiro akagana ku musozo wacyo, nyandikire ngenda guha gift. Urashobora kuba izo gift zose tuzirangiye naziba. I just give the gift. Wow. Okay, bakoze kubana natwe.